They have left you. Yes, nongeye nagarutse sasa muri ka gakino kacu. Ngira ngo mwabonye agace ka mbere. Dutangiye hano, hari utugabo turimo turikina, ngira ngo mwatubonye, ni tubiri. Nibatuzuminge neza batuzane, ngira ngo mwatubonye, dore ngutwo. Tubaye dutatu sasa, ariko mwitegereze neza, hano hari ibindi bitipe byayakanuye. Murebe neza mwe mwihera amaso, ati shangiye nakubonye, we nakujomereye. Ehe, amatwi rwose ndayakubita, njye nakwikanzemo, ngomba kukwataka sasa. Nuko zashumutse, ewana zarashumutse, ziritonda, ati njyewe kabisa ndakuzana, ndakuguruka paka nkuzane, ivumbi ritumuke, ewana ubundi imisozi tuyifate kabisa, ikibaya tukiruka, ati ndakuzana. Nuko ngira ngo muritegereza murebe, utu ngutu ni udukwavu ahangaha twarimo turikina, ariko tutazi yuko hari abaduhiga. Ngira ngo murababona kabisa ukuntu barimo baraguruka, ariko sisitemu ni ya yindi ubundi. Urukwavu kugira ngo imbwa itarufata, tayari mu kwirukanka rurirukanka, rwajya kugera imbere gatoya imbwa yafatiyeho bya danger, rugahita rukata rugasubira inyuma. Ngira ngo muraza kwitegereza murebe, iyo rukase rugasubira inyuma kugira ngo imbwa ihindukire, ijya guhindukira n'ubundi urukwavu rwagenje gute? Rwageze ahantu kure. Ngira ngo muraza kubibona neza hano, mukomeze murebe, cameraman kabisa akomeza abereke, murebe umukino hano rero sasa w'urukwavu n'imbwa. Ati ubundi wowe ko unyikorereza cyangwa se unyirukaho, wowe ubundi ubona wamfata? Tayari ni uko umuvuduko wabyo, ngira ngo murabona ivumbi riba rihari ukuntu riba rimeze. Ariko mwibuke ahangaha muri iki kibuga harimo udukwavu tune, ariko turi kubona ko iyi mbwa iri kwirukanka kuri runo rukwavu. Ese uru rukwavu iyi mbwa iraza kurufata? Uru rukwavu biraza guherera hehe? Rero mureke twihere amaso, ubundi dukurikirane agakino, turebe iherezo ry'iyi mbwa cyangwa se aka gakwavu, turebe koko niba hagati y'urukwavu n'imbwa, turebe ngo ni iki kiri buze kugenza gute, kuburizwamo cyangwa se kigafatwa. Ngira ngo murabona ivumbi ukuntu ritumuka, aho agakwavu kanyuze, aho imbwa inyuze, ewana kabisa ibintu biba ari stress bya hatari. Urukwavu ruvuga ati nyamuneka ibi ni ibiki noneho ko byakaza? Atariko nanjye ndakwereka mu bworo bw'ikirenge. Turiruka kabisa, ivumbi ribura agatebo. Ni uko nguko muri kubibona noneho, ewana ngira ngo murabona ko noneho byageze noneho mu kavumbi ka danger, birimo biracabiranya, bivuna ibiti n'amaguru. Ati ariko ngewe kabisa ndakwirukasa ngo ushyire ku gihaha, nubwo uzi kwiruka, ariko ngo kugira ngo uzamfate birakugora. Ngira ngo mwabibonye byazimiye, ntawamenya iyo byarengeye, ariko icyo tubona ni ivumbi. Turagusaba kugira ngo wowe ukurikirane kano kantu, ubundi tumenye ngo ubundi ari imbwa n'urukwavu ni iki byibura kigerageza mu kwirukanka cyangwa se mu gukoresha ubwenge bwo kugira ngo gikwepe ikindi. Buri uko muri kubibona, umukameramani arimo arazengurutse kamera, bwagiyemo hasi ndani, niho burimo burirukiramo hariya muri biriya biti bwa nyine bwacengeyemo, niyo mpamvu butarimo buragaruka hano. Ariko uko bisa kose ngira ngo mwari mwabibonye nyine ukuntu byarimo biguruka. Agakwavu karagira gutya kakibarampa neza, kakagera imbere. Nuko twagarutse hano nanone, ngira ngo mwahabonye akandi gakwavu n'iyi mbwa nanone iri hano iri kwitegereza, ikavuga ati ariko se ubu nanjye wasumira nkagenda kwizanira kariya kanura? Ariko nyine ikongera igatekereza ati ese bimeze bite, karankagurutseho nagafata? Icyo ngusaba ni ugukora subscribe, hanyuma share ndetse na comment, hanyuma kugira ngo ubundi ujye ukurikirana kabisa tuno tuntu ngiye kujya mbacishirizaho hano umunsi ku wundi, kugira ngo wowe wirebere umukino uri hagati kabisa y'imbwa n'urukwavu, urebe ukuntu biguruka, urebe ukuntu byirukanka, urebe urukwavu ngo rwiruka bingana iki, urebe imbwa ngo yiruka bingana iki, hanyuma urebe n'ubundi umbwira ati iyi mbwa cyangwa se uru rukwavu kabisa ibintu ni fresh, rurirukanka, ariko biba bigoranye kugira ngo n'ubundi urukwavu rufate imbwa. Biba bigoranye cyane kabisa. Niyo mpamvu ubundi kugira ngo imbwa izafate urukwavu bishobora kwirukanka byibura amasaha nka 13 kugira ngo urukwavu ruruhe neza, imbwa irwemeze. Ubwo bigiye aho ngaho, ubundi igifite igihaha nicyo kiba kiri mu kazi, kuko iyo birimo birirukanka kuriya, igicitse intege nicyo n'ubundi tayari ikindi cyita cyanjama. Ariko mu ntangiriro, nkubwize ukuri, kugira ngo imbwa izafate urukwavu, imbwa nayo iba yabanje kwahagira, imbwa iba yabize ibyunzwe ewana. Ariko nabwo iyo iramutse igafashe direct hatabaye umuntu, yahita ikamera katanokeje. Icyo usabwa ni ugukora subscribe, ugafungura akazogera kugira ngo ujye ukomeza ubane natwe muri tuno tuntu.